Ariko mana, Kubera iki ndi umunyamahirwe make koko? Ubu untizije nk'ama gato cyane gato, ukantiza amahirwe, urumva, ukangira nk'umwarimu nkigisha icyana cya teacher wa math. Ubu ngubu nanjye nafata nk'ukwezi ko gutekereza ibintu namukorera, niba namukuraho amatwi, noneho kikaba kitazi n'imibare. Najya nigisha Ikinyarwanda nkavamo, nkagaruka nkaza mu ishuri ryiwe nje kumusagarira, nje kumubaza amara yaba umuhambirwa nkubita mpora amara koko. Uzi ko koko imvune yiwe nyagupfa irangarutse koko. Gatatu. Nkagira nk'amahirwe nkigisha umwana wa teacher wa math, ibyo namukure, niba namuvuna imbavu, niba namukata amatwi, niba namushikuramo nyababyeyi yaba ari umukobwa, niba sinzi nanjye, niba namuruma, niba menya namutema, cyakoze ibintu nakora ibyo ari byo byose yamuvanaho ahita amujyana mu kigo, nibura nta kintu nakoze nabayemo n'inyangamugayo, yahita amujyana mu kigo cy'abana bashinzwe ubumuga bwo mu mutwe.